Hanyuma nk'uko mubimenyereye hano kuri Sobanukirwa TV akaba ari utuntu n'utundi njya mbazanira, gusa uyu munsi noneho tugiye kuganira ku nkuru y'urukundo rw'umugabo rwateye cyangwa se rwashegeshe umutima we, mbese rukamumaraho ibye byose. Iyi nkuru y'umugabo rero ni umugabo n'ibintu byabayeho biriseriye, ni umugabo yari afite n'umugore, gusa kubw'umutekano wabo murihangana dukoreshe amazina atari ayabo kugira ngo turusheho kubungabunga umutekano wabo. Rero hari umugabo witwaga Robert, akagira mama we witwaga Esther ndetse na papa we witwaga John. Hanyuma rero ku myaka ye 18 byaje kurangira ashatse umugore, aza gushaka umugore witwa Rosine. Gusa mu gushaka umugore witwa Rosine, bari bashakanye, umugore witwa Rosine yifitemo akantu k'ingeso. Robert yari umugabo w'umukanishi wakoraga ari inyangamugayo muri quartier aho yari atuye, yari inyangamugayo, bose bari bamuzi bamukunda cyane kubera ko yari umugabo w'igikundiro. Ariko mu gushaka kwe aza gushyingiranwa n'umugore witwaga Rosine, gusa uwo Rosine akaba yari umugore udashobotse wifitemo ingeso yo gukorakora. Robert yajya agenda agiye kurangura nk'ibyuma byo gukoresha, abaje gukoresha za moto, amagare ndetse n'imodoka, Rosine akajya kuramo ibyuma bimwe na bimwe akajya agenda abigurisha abantu bagiye batandukanye. Kandi mu by'ukuri umugabo ntacyo atamukoreraga, amafaranga yarahari, uretse ko ingeso itihishira. Ingeso burya irara bushyitsi ntago yihishira. Bidatinze rero Robert yaje kubimenya, gusa yakundaga umugore we cyane byimazeyo, yakundaga umugore we by'agahebuzo. Aza kubimenya, umugabo akomeza kwihangana, ari n'akarushaho kugira inama umugore we Rosine, ariko umugore we Rosine ntakabyumve, ingeso irakomeza irakura. Umugabo mu kwihangana kwe byaje kurangira akomeje kubana n'uwo mugore Rosine, biza kurangira amuteye n'inda. Mu kumutera inda baza kubyarana umwana, bamaze kubyarana umwana bamwita Karim, umwana w'umuhungu mwiza cyane. Bamaze kumwita Karim rero, Robert yakomeje kwihangana ingeso z'umugore ngo arebe ko yazamwigisha kugeza igihe umugore azahindukira, ariko umugore biranga birakomeza. Umugore rwose ingeso iba ingeso. Rero bikomeje kuba ingeso, umugabo yaje gukomeza kwihangana, ariko biza kugaragara ko ageze aho ananirwa kwihanganira umugore we wari ufite ingeso yo gukorakora no kwiba, kuko yaratangiye uwo mugore kujya ava mu rugo rwe akagenda akajya kwiba no mu zindi ngo zigiye zitandukanye, kandi mu by'ukuri ntacyo bari babuze, urugo rwabo rwari rukomeye. Umugabo Robert rero yaje kugira gutya, abona kwihanganira ingeso ntibiri gukunda, aganira n'umugore we amwumvisha ko byibuza bakabaye batandukane, umugore ajya iwabo akomerezeyo ingeso, ariko nabasha guhinduka azagaruke. Hanyuma ku bigendanye n'umwana azamufashe kumurera, ari iwabo azajya amuhereza buri kimwe cyose. Umugore rero ntiyabyakiriye neza, ntabwo byamushimishije. Umugore nyuma yo kutamushimisha aza kumucunga ari nijoro, amutera wa mwana w'umuhungu aramumusigira witwaga Karimu. Umwana wari ukiri uruhinja cyane, nta n'amezi ageze muri 3 yaranyuzeho bamubyaye. Nuko rero aramumusigira, umugore arigendera Rosine. Robert rero yaje kubireba abura ikindi yakora, ahitamo gufata umwana we Karimu amujyana kwa mama we ariwe Esther, ndetse na sogokuru we witwaga John. Ubwo nuvuga ngo Esther na John bari sogokuru uwo mwana witwaga Karimu. Nuko papa we arakomeza abaho akora umwuga w'ubukanishi ndetse akajya anahinga. Yari umugabo ufite akaboko, navuga ngo gakurura amafaranga, ngo mu bigendanye n'ubukungu yari yihagije, yarakoraga agasarura akaronka. Gusa akomeza kwita ku mwana we ari aho ngaho kwa nyirakuru, ndetse no kwa nyirakuru Esther ndetse na John, kandi nabo bakomeza kwita kuri uwo mwana. Urumva bari bamuhaye ari uruhinja, umwana bamwitaho, bakagerageza uko bashoboye bamwitaho, umwana agenda akura gake gake. Bidatinze rero John yari asigaye ari ingaragu, urumva ku mwana umwe wenyine ntago yahita avuga ati ndetse gushaka. Byaje kurangira yinjira mu rukundo n'undi mukobwa witwaga Daniela,
Amajije kwinjira mu rukundo n'umukobwa witwaga Daniela, barabana, barashyingiranwa mu murenge imbere y'amategeko, barabana, ubona ko ari ibintu bishimishije rwose. Ariko uwo mugabo Robert akajya akomeza kuzirikana wa mwana we uri kwa nyirakuru, akajya agenda akajya kumureba akamwishimira nk'umwana yabyaye nyine, akamwereka urukundo kandi akarushaho no kuganiriza ababyeyi be kugira ngo bajye bakomeza kwita ku mwana we neza cyane. Robert rero ntabwo yaje kubyiherana, byaje kurangira agize gutya ahishurira umugore, byaje kurangira abwiye ukuri umugore we Daniela mushya yarazanye, kuko ajya kumushaka ntabwo yari yamubwiye ibyabaye byose. Gusa mu kuhamugeza yaje kumubwiza ukuri, amubwira ko nubwo babanye atandukanye n'undi mugore bitewe n'ingeso z'uwo mugore zamunaniye kuzihanganira. Robert rero yavuye muzini muzingo amubwira ukuri, amubwira ko afite n'umwana, maze uwo mugore Daniela arabyemera, anamubwira ko azabyihanganira kandi yishimiye kuba afite umugore, kuba afite umwana nubwo umugore bamubyaranye yamutengushye. Yagize ati hari uwakanga se umwana? Ni byiza rwose mugabo mwiza, kuba ufite umwana ntacyo bintwaye, kandi wihangane, ibyo uwo mugore atagukoreye njye nzabikora, nzabana nawe, tuzishima tunezerwe, kandi nibinaba byiza n'uwo mwana uzamuzana tubane, nta kibazo kibirimo. Umugore ku gaseko keza cyane abwira umugabo ko yishimiye nyine ko afite umwana. Robert nawe arabyakira, arabyishimira, anezererwa no kuba umugore amwemereye ko umwana afite rwose ntacyo amutwaye, babana nawe kandi bakomeza kwishima mu buzima bwabo. Gusa umugore nubwo yarabivuze gutyo, ntabyera ngo de, ku mutima yarasigaranye ikimungu, yarasigaranye ikintu cyitwa urwango mu kuntu, ntabwo ahise akunda uwo mwana byeruye. Gusa ariko nanone ntabwo yabyeretse Robert, yakomeje kumwereka uburyarya, akajya amuhisha ko byamubabaje. Robert nawe ntakabimenye. Robert akomeza gukora umwuga we w'ubukanishi, kandi yarayishimiye yuko wagize umugore umwumva, umugore bafatanya, umugore mwiza. Akomeza gukora umwuga w'ubukanishi ndetse n'umwuga w'ubuhinzi, biza kurangira umugore we Daniela amusabye ko bazasura wa mwana, bakajya kureba uwo mwana uko ameze, cyane ko dore Daniela we atari yakamubonye. Hanyuma umugabo Robert aza apanga n'umugore ko bagomba gusura uwo mwana. Hanyuma biza kuba ngombwa ko bajya kumusura, ariko bamusura bamutunguye, bamusura batunguye ababyeyi bareraga uwo mwana ari we sekuru na nyirakuru, basanga ntabariyo. Gusa ntibyaburije kumusura, baramusuye, baramuterura, baramureba, cyane ko umwana yarageze mu kigero cyo kuba yatangira ishuri. Ariko ntibyabaciye intege, barakomeje baramusura, ndetse nubwo bataje kumara akanya kanini, bahise bapanga gahunda yo kugenda, kubera ko batari bahasanze ababyeyi b'uwo mwana cyangwa se abareraga uwo mwana. Biza kurangira bamusezeye ngo batahe, ariko bataramusezera, Daniela mu rwego rwo kwereka Robert yuko yishimiye umwana, yaje gufata urunyanya muzo bari bahashye, cyane yuko bari banyuze basa nk'abavuye ku isoko, ararumuha umwana, dore ko nta abana bo nta byinshi. Umwana yakiriye urunyanya araseka, aranabashimira akana katojwe ikinyabupfura rwose. Ariko Daniela na Robert we bahita burira moto barigendera, umwana asigara aho ngaho. Gusa umwana yasaga nk'aciyemo akenge, ntabwo yapfaga kurya ibyo abonye byose, ibyo bamuhaga byose ntabwo yapfaga kubirya, cyane yuko atakuriye amaboko y'abo bantu ari we Robert ndetse na Daniela, ntabwo yari abazi. Urunyanya yararubitse, arangije kurubika arituriza, arakomeza arikinira bisanzwe. Aho nyirakuru Esther yaziye ndetse na sogokuru we John, afata rwa runyanya ararubereka, ababwira uko byagenze, ababwira ko hari umugabo n'umugore baza kuri moto, baramuganiriza, baramuterura, bakajya baganira, bagaseka. Barangije bagiye kugenda, bamuha urunyanya ararubika. Nyirakuru ari we Esther yaje gufata rwa runyanya ararubika, umwana aragenda ajya kwikinira, ntiyaje kumenya ibyakurikiyeho. Naho Robert n'umugore we Daniela baritahiye, baragenda bashyika mu rugo.
bakomeje gusiga umugabo we Robert. Rosine nawe yaragiye yigira mu bihugu byo hanze, aragenda yigira mu gihugu cya Uganda, asiga umwana we akiri uruhinja ndetse asiga n'umugabo we Robert. Gusa yasize atengushye Robert kuko uko bari babyumvikanye siko yarabikoze. Gusa nubwo nawe yagiye muri Uganda, yagiye asize umuryango we mu gihugu yararimo cyangwa se mu gihugu yabarizwagamo aricyo u Rwanda. Kuvuga ngo umuryango we yaje kuwusiga mu Rwanda yigira muri Uganda, abariho ajya gukomereza ubuzima. Agezeyo yaje gushaka undi mugabo, mu kumara gushaka undi mugabo ubwo niko yaje kwibagirwa umugabo yari afite mu gihugu cy'u Rwanda, anaboneraho kwibagirwa umwana we. Gusa yajyaga agira atya akagaruka inyuma akaza gusura abo yasize mu Rwanda, agasura abamubyaye, bakamubwira ko bajya babona wa mwana yabyaye kandi umwana ameze neza rwose, arimo agenda bamukuru. Bikamutera kugenda yifuza kuba yakongera kubona wa mwana yasize mu gihugu cy'u Rwanda, nyamara akibagiza ko yamusize ari uruhinja, atamureze, atanamwonkeje, mbese nawe bikamutera ipfunwe ryo kuba yajya kureba uwo mwana aho ari kwa nyirakuru, cyane ko yari ahazi. Robert na Daniela bakomeje kugenda bakora, biza kubahira. Gusa nubwo byabahiriye, Daniela igihe cyaje kugera akajya abaho atishimiye imiryango yo ku mutware we ari we Robert, akaba mbese muri make atishimiye Esther ndetse na John uburyo babayeho ndetse n'uburyo babanye na wa mwana. Daniela rero mu kutabyishimira yageze gutya akajya bigaragariza umugabo. Gusa umugabo akajya yihangana kubera ko yakundaga umugore we Daniela. Biza kurangira banimutse aho bari batuye, baragenda bajya mu mujyi wari uri hafi yabo, bimukirayo. Gusa ntago hari kure cyane yaho bari batuye mbere. Mu kwimukirayo rero bakomerezayo ubuzima. Gusa Robert akabaza ibyibuza karimo aramuhunza ababyeyi be kugira ngo amakimbirane adakomeza kuba menshi cyangwa se ngo akomeze kubatekerezaho. Gusa Robert nubwo bari bimukiyeyo asa nkaho mpungije ababyeyi be, Robert we ntibyakuyeho ko yakomeje gukunda umwana we, Karimu, mbese akomeza kumugaragariza urukundo. Rimwe na rimwe akajya ajyayo akamusura, nubwo Daniela atabaga byishimiye habe na gatoya. Uwo mwana rero Karimu yaje gutangira ishuri, ajya kwiga muri P1. Atangirira ishuri rye ku kigo cyari cyegeranye no kwa nyirakuru, atangira kwiga. Robert akajya agerageza buryo ki ashyikayo akareba umwana we uko ameze, gusa akanakomeza kubahiriza inshingano z'umugabo mu rugo rwe. Rero bagishyika mu mujyi bakoze ibikorwa byinshi bigiye bitandukanye, aho Robert yaje gusa nk'uzamutseho atera imbere cyane, ava ku mwuga wo gukanika. Ibyo yakanikishaga arabibika, ntiyabigurisha kuko yari umugabo ukunda gukorera iterambere ry'urugo rwe. Ntiyabigurisha, ahubwo ibyo agiyemo nabyo abishyiraho umutima, ariko akajya azirikana ko nubwo abigiyemo inkomoko yabyo ari ubukanishi, isaha ku isaha yanabisubiramo. Nuko ashinga ibintu byinshi bigiye bitandukanye, harimo za botike agiye gucuruza, ndetse akajya anapima, ndetse byanarimba akajya agura n'imyaka, akora n'utundi tuntu twinshi tugiye dutandukanye. Yari umugabo w'umunyabukorikore, agahigahiga mu mpande hirya no hino zigiye zitandukanye, ariko umugore we ntamushobokere. Umugore we akajya azamura amatiku, agaragaza nyine ko atishimiye umuryango we. Mbese mu yandi magambo byari ibintu bigoye uwo mugabo Robert. Gusa Robert agakomeza kwihangana, akagira urukundo mu bantu, cyane ko yakundaga n'umugore we byimazeyo. Ubuzima bwa Robert rero bwaje gukomeza gutyo butamworoheye. Gusa n'umwana we Karimu aho yarari ntiyari yorohewe, ibyamubayeho nabyo byaragahumamunwa. Nubwo na Robert byamubayeho byaragahumamunwa. Ntuzacikwe na part 2 y'iyi nkuru rwose, inkuru y'umugabo wari ufite urukundo, ariko urukundo ruza kumushegesha umutima. Ntuzacikwe na part 2 izaza vuba aha ngaha. Murakoze cyane, wibuke gukanda subscribe, like ndetse utere na comment kugira ngo part 2 zitazagucika, ndetse n'izindi part zigiye zikurikiye zagenda zikurikira part 2.